kumubwira amagambo mabi, ugatangira kumubwira kuntu ntacyo amaze ntacyo ari cyo, ugatangira kumubwira ukuntu ari uwo kurya gusa cyangwa ari uwo kwangiza gusa, ugatangira kumubwira ukuntu kuba ahari nta mumaro wabyo, kandi ukirengagiza yuko ibyo ngibyo urabimubwira umutuke umutoteze umugira iki, nurangiza umusigira abana bawe. Nawe tekereza, nurangiza umusigira uruhinja rwawe rw'amezi 6. Mana data twese uri mu ijuru, Imana yera, Imana yo kwizerwa, ndagushimye kandi ndakunezerewe, ngushimiye kugira neza kwawe. Wowe unyemereye kugera kuri Arine 250 TV aya masaha ndi muzima, ubishimirwe. Buri wese uri kunkurikirana ndagushimye ko kimurinze, uhaze kwifuza kwe akubonereho umugisha. Uyu mwanya w'iki kiganiro tugiye kugeramo kibe utubera umwanya w'umugisha, iki kiganiro kibere umugisha abacyumva, kigiraho kibakura naho kibageza. Ganza utegeke, ushimwe, uhabwe icyubahiro kubyumvise, natwe tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Ndabasuhuje inshuti bakunzi ba Arine 250 TV, mwebwe mudasiba kunkurikirana uko bwije nuko bukeye, mwebwe munkurikirana umunsi ku wundi. Amahoro y'Imana nabane namwe. Ndabasuhuje abari Burasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali. Ndizera mumeze neza, ndizera Imana ibarinze neza. Uyu munsi rero ndifuza yuko tuganira ku babyeyi, tuganira uyu munsi ku babyeyi, uburyo ababyeyi bitwara mu rugo. Hari ibintu naje gusanga ababyeyi batajya batekereza, batajya bimagina. Hari ukuntu ababyeyi umudamu bari mu rugo rwe afite umukozi ariko ntamenye kumwitaho, ntamenye kumuha agaciro nk'umukozi, umumenyera abana, umumenyera nawe ubw'ubuzima, umumenyera ubuzima bw'umugabo we, umenya ubuzima bw'abari muri urwo rugo bose. Ibyo bintu ntabiha agaciro kandi ni ibintu bikomeye. Umukozi wo mu rugo ni umuntu ukomeye. Uyu munsi ndagira ngo tuganire kuri uriya mukozi wo mu rugo ufite iwawe, kuri uriya mukozi wo mu rugo wahamagaye. Abantu ukunguku dushaka abakozi tubakeneye, tubifuza n'ukuri kugira ngo bagire ibyo badufasha mu rugo. Wenda duspose uri umugore n'umugabo n'abana, ariko uri umugore ufite akazi, kandi ufite akazi kagusaba kuzinduka ugataha nimugoroba cyangwa se ugataha igicuku. Uri umugabo ufite akazi kagusaba kuzinduka ugataha nimugoroba. Rero bikaba ngombwa yuko uvuga uti reka dushaka umukozi, reka dushaka umwana adufashe imirimo yo mu rugo mu gihe tudahari, urugo ntirube rukinze. Rimwe na rimwe ugasanga uwo mubyeyi afite n'abana bakiri batoya, akeneye umuntu wo kubitaho, akeneye umuntu wo kuba bari kumwe abaganiriza, amenya igihe bari burire, amenya ko boze, amenye ko baryamye, ibintu nk'ibyo. Ariko bijya bibabaza cyane kuba wafata uriya mukozi wiwawe, uriya mwana wakuye mu muryango runaka ukamuhamagara ngo aza gufasha imirimo. Bijya bibabaza cyane iyo umufashe nkaho we atari umwana nk'abandi bose. Hari ukuntu ababyeyi bagira batya, uriya mwana yakora ikosa ritoya cyane ko nta mwana udakosa, burya n'abana bawe barakosa, uretse ko umwana wundi ngo abishye inkonda. Yakora nk'ikosa ritoya, wenda se yatinze kuryamisha abana, wenda se yatetse ibiryo birashirira, wenda se yatetse ibiryo byinshi, cyangwa se yanatetse ibiryo biba bikeya murarya ntimwahaga, ibintu nk'ibyo bikunze kubaho. Ugasanga uramututse, cyangwa se yagiye kuvoma aratinda, cyangwa se yagize ikibazo aranyerera ibuni irameneka, cyangwa se ukwezi kurarangiye wishyuye amazi menshi, bitandukanye nuko wajyaga wishyura amazi menshi, bitandukanye nuko wajyaga wishyura amazi menshi, cyangwa se ukwezi kurashize ubonye gaze ishize vuba. Ibintu nk'ibyo bitandukanye, ibyo bigatuma umutuka, umuhoza ku nkeke, umubwira uti ubundi ubungubu ugira ubwenge, ubundi ubu umaze iki, urakonsoma gusa, ibintu byawe nibyo kwangiza. Reba amazi nishyuye ku kwezi, ukamutoteza. Reba igihe wagiriye kuvoma, reba igihe ufiriyeyo,
ukamubwira amagambo amukomeretsa kandi uriya mwana n'ubundi abavuye iwabo kugira ngo ave iwabo aza gukorere hari ubuzima babayemo yumva yuko adashaka gukomeza kububamo avuga ati byibuze reka njye gufasha aba bantu akazi nkorera amafaranga ndebe ko ejo n'ejo bundi nanjye nazatera imbere nkaba umuntu muzima nkagira icyo nigezaho noneho yagera iwawe aho kugira ngo umufashe muri iyo ntumbero afite agukorera iyo mirimo wowe ubwawe kuyikorera byananiye ahubwo ku ikosa rimwe akoze ugatangira kumutoteza amagambo mabi ugatangira kumubwira ukuntu ntacyo amaze ntacyo ari cyo ugatangira kumubwira ukuntu ari uwo kurya gusa cyangwa ari uwo kwangiza gusa ugatangira kumubwira ukuntu kuba ahari nta mumaro wabyo kandi ukirengagiza yuko ibyo ngibyo urabimubwira umutuke umutoteze umugira iki nurangiza umusigira abana bawe nawe tekereza nurangiza umusigira uruhinja rwawe rw'ameza ntago utekereje uwo mujinya umusigiye ntago utekereje kuko ibyo byose iyo uri kumutonganya ntago usubiza kuko nyine uburi nyirabuja cyangwa uri sebuja akaguhereza icyubahiro kugomba nyine ntagusubize rimwe na rimwe hakaba n'igihe umubeshyeye wenda ibyabaye nta ruhare yabigizemo ariko kuko uri sebuja kuko uri nyirabuja akakwihorera gusa umusigiye umutima mubi umusigiye intimba umusigiye agahinda adafite uwo ari bukabwire umusigiye umushiha n'umutima mubi warangiza kumutuka no kumutoteza no kumubwira amagambo amukomeretsa amubwira yuko ntacyo ari cyo ntacyo amaze amubwira ko ari inzererezi umubwira uturiki bigende gutya biba bimeze bite ibyo byose byarangira wajya kugenda ukamubwira ati ngaha acira aya mata umpera umwana saa yinu leta yujuje uyimukuremo saa sita umuha ibyo kurya umukarabye umuryamishe abana nibava ku ishuri ubagaburire ubahindurira imyenda ubaryamishe ibintu byose ibyo byose ukamuha amategeko wirengagije amagambo amubabaza amagambo amukomeretsa umubwiye ese nshuti nk'iyo ufashe umukozi wo mu rugo ukamubwira ayo magambo warangiza ugafata umwana wawe w'amezi 3 w'amezi 5 w'amezi 6 ese w'umwaka ese w'imyaka 2 umusigiye agahinda kangana gutyo uba wumva ari bumufatate ese uba wumva uwo mwana narira wenda tuvuge aranyereye cyangwa se arashonje cyangwa se agize ikindi kibazo nanyerera urumva ari bumuhoze gute urikumva ari bumuhoze gute urikumva ari bumubwire mbega uwo mutima w'urukundo wo kumuhoza ngamubwira ati yo cicika kibondo ihangane gerageza urikumva ibyo bintu ari bubibashe gute rero hari ibintu ababyeyi rimwe na rimwe bakora ariko ntibarebe ingaruka wowe uri umubyeyi wowe ufite umukozi iyo umugabo wawe akurakaje gato umara iminsi ngahe bitavuga n'umwana yakuvugisha ukavuga uti winsakuriza mbega n'uwuhibera uri muha wafunze isura ariko se nk'uriya mukozi wawe utinyuka ukamubwira uti ikigoryi uri kimara warangiza ukamuhereza abana bawe 3 ukabamusigira b'ibitambambuga umwe afite 5 undi afite 3 undi afite amezi ukabamusigira ukagenda umugize icyo ntazi ukagenda umugize ikimara ukagenda umugize yuko ntacyo amaze muri urwo rugo ari uwo kurya gusa hari uwo mwana wawe umusigiye namubona atambatamba imbere y'imbabura ari bwibuke kumubwira ati va imbere y'imbabura itakotsa cyangwa ari buvuga ati niyo cyashya ntacyo bitwaye n'ubundi nyina n'uwo kuntuka n'ubundi nyina n'uwo kuntoteza nshuti bavandimwe ni ukuri hari ibintu dukora ariko ntidutekereze inyuma y'ibyo ngibyo nimba umukozi wo mu rugo akoze ikosa muhane neza cyangwa se umucyahe neza erega nawe mu kazi ukora ugira amakosa ntago ari uriya mukozi wo mu rugo gusa nawe jya utekereza mu kazi kawe iyo bosi wawe aje akakubwira nabi niyo wakomeza ugakora ariko mu mutima uba ubabaye mu mutima uba ufite intimba mu mutima uba ufite agahinda mu mutima uba uvuga uti iyo aba amasaha yarangiraga ngo nigendere hari
n'igihe ubikora wumva bitakuvuye ku mutima, hari n'igihe ubikora byo kurangiza umuhango, hari n'igihe ubikora ubabaye nyine kubera ko yakubabaje mu kazi kari aho gasanzwe. Ariko noneho tekereza uwo wababaje umusize mu rugo, ugasiga umuceri ngo atekere abana bawe, ugasiga iki ngo abiteho, ukagira iki, kandi wirengagije intimba n'agahinda n'umubabaro usize umuteye, warangiza ukamusigira ibitambambuga byawe. Mubyeyi rero wowe unkurikiye uyu munsi, ongera urebe uriya mukozi usiga mu rugo, umuha agaciro. Wibuke yuko umutuka ngutyo ukamusigira inzu yose, wibuke ko umutuka ngutyo agateka ibiryo ukabirya, wibuke yuko ashatse umva yagukorera ibitabaho. Rero mu kumucyaha shyiramo urukundo, shyiramo ubugwaneza, ntawe udakosa. Nawe uri umugore mu rugo rwawe urakosa, uretse nawe n'umugabo wawe aragukosereza. Nkanswe umukozi, nkanswe umuntu waje akugana. Rero nimba mucyahana urukundo, mucyahana umutima mwiza, kugira ngo murusheho kubana neza mu mahoro. Nimba wowe ukinkurikiye utarakora subscribe, ndagusabye ngo kande subscribe kugira ngo n'ubutaha ibiganiro byacu uzabashe kubikurikirana. Mureke dushime Imana, Imana y'amahoro idushoboze gufata neza abakozi baza batugana. Mana data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye, ushimiye kugira neza kwawe, imbabazi n'urukundo byawe. Ndagusabye Nyiringabo Imana ngo urebe imiryango, urebe abakozi bo mu rugo, urebe abakoresha, utange guhuza, utange guce bugufi, utange kubahana muri byose, kugira ngo tugire umuryango unezerewe. Ushimwe kubyumvishe byose, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen.